kiseera kino kansabe abalina Bayibuli tubikule mu kitabo kya Matayo. Matayo esula ey'13 olunyirwana munya. Matayo tugenda kusoma esula ey'13 olunyirirwana mwenya. Nze ngenda okusoma. Agamba bw'ati, obwakabaka obw'omuggulu bufaanana ng'ekyobugagga ekyakwekebwa mu nnimiro. Omuntu bwe yakigwikiriza olw'essanyu lye yafuna, n'agenda n'atunda bye yalina byonna n'agula ennimiro eyo. Temuwulidde? Ngenda kuddamu omulundi gumu. Obwakabaka obw'omuggulu bufaanana ng'ekyobugagga ekyakwekebwa mu nnimiro. Omuntu omu bwe yakigwikiriza olw'essanyu lye yafuna, n'agenda n'atunda bye yalina byonna n'agula ennimiro eyo. Mukama abawe omukisa mu kiseera kino. Leka mbasabe fe abeeno tugenda kufukamira, mwe abeeyo mugenda kuyimirira tuweeyo okwebaza. Oli mutukuvu Katonda waffe, tukwebaza olw'ekisa ekingi ky'otulaze ffe abatali batuukirivu. Mukama Katonda waffe, mu ssaawa eno tuli maaso go, tukizudde Mukama nga waliwo omuntu omu eyatwala ekyobugagga kye yazuula mu nnimiro. Katonda waffe, tukusabye naffe mu ssaawa eno otubeeko, otuwe ekyobugagga kye tunaatwala nga kya muwendo mu bulamu bwaffe. Era Mukama Katonda, kituberere entanda ey'okuddako ku bwa Yesu Kristo. Amen. Esashime kyane. Yesu yeebazibwe nnyo. Esashime. Yesu yeebazibwe abooluganda. Muraho neza? Muli bulungi. Ntabwo muhari, ntabwo ndi kumva. Temuliwo, tabawulira. Abantu ba Kampala, muraho neza? Abantu be Kampala, muli bulungi. Imana yakishimwe cyane. Katonda waffe yeebazibwe. Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Mbaramusiza nnyo mu linnya rya Yesu. Nejejwe no kubana namwe kuri aya masaha. Nsanyuse nnyo kubera namwe mu tuntu lino. Kugira ngo twigane ijambo ry'Imana. Nti tuyige fenna ekigambo cya Katonda. Imana yacu ishimwe cyane. Katonda waffe yeebazibwe nnyo. Amazina bayababwiye nitwa Habagusenga Damascene. Amanya baga babulidde ayitibwa Habagusenga Damascene. Kandi ndi kumwe n'umuntu tubana mu itoro rimwe Kabutara. Era nga ali wamu n'omuntu gwe babeera naye mu kanisa ye Kabutara. Muhawe nayo Sadraka. Era nga yenze mpitibwa Muhawe nayo Sadraka. Leero tunejejwe no kubana namwe. N'olwekyo tuli basanyufu nnyo okubeera nammwe. Kandi turashima Imana cyane kubwa bagenzi bacu bamaze iminsi bavugana namwe mwigana ijambo ry'Imana. Era tuli basanyufu nnyo olw'abaganda baffe abamaze ennaku nga muyiga mwenna ekigambo kya Katonda. Kandi turongera gushima cyane abashyitsi batugendeye bo kuri uyu musozi. Era twebaza nnyo abagenyi abatukyalidde ab'okulusozi luno. Kandi turashima Imana kubw'abashyitsi bandi bavuye Kabutara. Era twebaza nnyo Katonda olw'abagenyi abalala bavudde mu kanisa ye Kabutara. Ndetse n'abandi bashyitsi bakoze urugendo rurerure cyane bavuye mu Rwanda. Era n'abagenyi abalala bakoze okutambula okuwanvu okuva mu Rwanda. Kandi turi kumwe n'abandi bantu n'ubundi badatuye hano nabo bafashe urugendo rurerure. Era nga tuli wamu ne banaffe abalala nabo nga bakoze olugendo luwanvu. Abantu basengera hano Kaburashoki, Imana ibahe umugisha. Abantu abasabira wano Kaburashoki, Mukama ababwe nnyo omukisa. Ndabizirikana cyane kubera ko nzi ko mutahakure. Nkifaako nnyo kubanga nkimanyi nti mufuba wala. Leero namwe mwese Imana ibahe umugisha. N'olwekyo mwenna Katonda abawe nnyo omukisa. Leka dutulize imbere y'ibyanditswe byera twigane ijambo ry'Imana. Leka tutekere maso g'ebyawandikibwa bitukuvu tuyige ekigambo kya Katonda. Leka nsabe mu gihe twiga ijambo ry'Imana ubusengera mu mutima. Leka nsabe nti nga tuyiga ekigambo kya Katonda obere nga osaba mu mutima. Kubera yuko ijambo ry'Imana ntabwo ari ibintu by'abantu. Kubanga ekigambo kya Katonda si by'ebintu by'abantu. Abantu bagira ibintu bakora kandi bakabikora mu buryo bwihuse kandi neza bikumvikana neza. Abantu baine ibintu bye bakora ate ne babikora mu ngeri nga nyangu ate ne babikora nga babikoze bulungi. Ariko iri jambo naye ekigambo kino ndagira ngo mbabwire ko atari kenshi ryakingwa mu buryo bukwiye. Yagaramba bulire nti mirundi mi
Simingi ekigambo kino wekyanirizibwanga mu ngeri esaanidde. Ngira ngo ibyo mbahaye nk'urugero rwumvikana. Okugeza ngamba wadde ekyokulabirako. Umugaragu w'Imana witwa Nowa yabwirije imyaka 120. Omuddu wa Katonda Nowa yabulira emyaka 12. Nyama ntago abantu babyumvishije. Naye abantu tebabiwulira. N'igihe babyumvishije. Nemusera we babiwulira. Babyumvishije cyagi. Babiwulira ngo ekisera kiyise. Nyamu n'igihe turi kuzana ijambo ry'Imana gerageza ube maso. Abooluganda mu kiseera nga tuyiga ekigambo kya Katonda gezaako okubeera nga olabulwa. Kandi kulaka emitima yaki taalimenyereye. Okubanga emitima gyaffe tegyamanyira kigambo. Zengera mu mutima kugira ngo ijuru ugire ikintu rikora. Sabira mu mutima go eggulu libeeko ekintu kye likola. Kugira ngo Imana dusoze duhawe umugisha n'Imana. Enti n'olwekyo Katonda atumalize nga Katonda atuwadde omukisa gwa Katonda. Reka rero munyemerere ntabwo turambirwa gusenga Imana. N'olwekyo munzikirize tetukowe kusaba Katonda. Hanyuma dusenga Imana dutangire ikigisho cyacu. Oluvanyuma tusabe Katonda tutandike eky'okuyiga kyaffe. Ka dusenga Imana. Reka tusabe. Data turagushimye cyane uhabwa icyubahiro. Kitafe tukwebaza nnyo owewe ekitiibwa. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe. Tutuse musere kitufe cyo kurira ekigambo cyo. Turagusabye uduhe amatwi yumva. Tukusaba otuwe amatu agawulira. Kandi ubane natwe uduhe umugisha nk'uko wabisabye. Erobere nafe otuwe umugisha nga we wasubiza. Iri teraniro ribemo kandi urihire. Olukungana runo ruberemo ero luwenye omukisa. Tuze gusoza duhawe umugisha nawe. Tumayize nga tuweredwa omukisago. Tubisabye Imana Data mizina ryawe. Tubisabye mu linnya lya kitaffe Yesu Kristo. Amina. Amina. Tugiye kwiga kigisho. Tugenda kuyiga ekyo kuyiga. Nagihaye mutkuvuga ngo agaciro kizahabu. Ekyo kuyiga kya lero nakiwaddo omutwe ogugamba nti omugaso gwa zaabu. Agaciro kizahabu. Omugaso gwa zaabu. Mbese kuri musozi abantu bafite zaabu? Kuneno uko kitondo kuliko abantu nga mwina zaabu. Nimba hano hari umuntu ufite zaabu mu nziwe. Waneno wabanga waliwo umuntu nga ina zaabu mu nju ewe. Ndaje nkubwire ngo urahirwa. Njagala nkugambe nti oli wa mukisa. Agaciro kizaabu. Omugaso gwa zaabu. Ndagira ngo ikintu cyumve neza. Njagala ikintu ecyo kiwulire wowe. Birashoboka kufita amashiringi mu rugo. Kisoboka okubanga oina sente ewake uwo. Kandi birashoboka yuko uhafite n'ikawa. Atera kisoboka okuba nga oyine mwanyi. Birashoboka ko afite nibigoro. Kisoboka kubanga oyina nekasoli. Birashoboka kufite rindi myaka y'agaciro kenshi cyane. Kisoboka kubanga oyina yo nebibare biraranga ya mwendo munsi. Naye oyina zaabu. Izaabu rayifite. Zaabu omulina. Izaabu. Zaabu. Nico kintu cy'agaciro kwisi. Ke kintu ekyo mwendo munsi. Kandi Imana ashaka ko tugiriza zaabu. Ateka tuna yagara tubere ne zaabu. Niba udafite zaabu. Kubanga toyina zaabu. Imyaka yose wakoze. Emyaka jonna jo mazengo okola. Ariko umuntu ukoze nk'imyaka 25 hano nta haribura. Abaye te wali muntu ali banongoko wakakola emyaka nga 25. Ndatekereza nk'uyu musaza turi kumwe hano. Nsubira okubanga nti omusajja ono gwe tuli naye wano. Ashobora kuba arengeje imyaka 25 akora. Ayinza okubanga asusa emyaka 25 nga akola. Imyaka 25 akabakora. Enga amaze emyaka 25 nga akola. Ariko ngiye kumubaza ikibazo cyoroshye cyane. Ngenda kumubuza ikibuzo cyangwa nyo. Mbese muze kuvigiha wakoreye muzeyi muki okuvanga wakakola imyaka yose wakoze laba imyaka jonna jo mazengo okora hari ikiro kiza bakimutunze oyina yo wadekiro emwe ya zaabu urayifite ogina tayina wadde ndega mbabwire yuko njagala mbabulire nti umusaza natubwiye ngo omukadono atugambye ngo ntacyo na kimwe kiza bafite tayina yo wadekire emwe ya zaabu kandi yarakoze imyaka 25 irashize ate yakakola emyaka 25 ndekekereza kisho no kuba yararenze ate subiranga jinza no kubanga jisemu none se nimba nta zaabu mufite hakati we mbanga te mwina zaabu hakaba nta mikiro kimwe ufite noberanga tayina wadekire emwe ya zaabu wo mufite iki kandi kimuyinashi mugomba gutekereza kuri iki kintu musani de mulowoze ku kintu kino kandi muze kuva hano mugiye gushaka kugiriza habu mu rugi wanyu ate muve wanonga mugenze kunonya zaabu je munabera nayo makaga kuko nubudafitiza habu kubanga wonabanga toyina zaabu zaabu mu bihombo gusa ogiya kugwa mu kufiwa koko ndakugira impamvu ngenda kugurira nsonga rwaki umuntu ufite amashiringi mu rugi we umuntu ayina sente ewake uwe ndabizi ko muri gutekereza hana amashiringi anya bi
zibitse kubanga nchimanye nti muri mukuroza sente za mwege ziterese ariko ushobora kuzibika hano nayo yinzo kutereka sente mu kicyo wende ni murugi wanyu katugeze mu makago hanyuma wenda bwa bukoko bwitwa imiswa bikayarya kati ibiriye bibuka ebitibwa ebiye enkuyege nezirya sente zo mese birashoboka ekintu ekyo kisoboka birashoboka ekintu ekyo kisoboka ndetse ushobora no kuyata mu mazi nayo bwa yakangirika era osobola no kuzisula mu mazi esente zo nezononeka nayo urumva yuko amashinga ubwayo ntabwo rwose abikitse neza ndozo kiburira nti nesente tezeterekeka bulungi byibuza buri muntu wese uraha naye buri muntu ali wano akwiye kuba akora buri munsi asani dokubanga akora buri runo ariko intego rukubika na yenge chirubi wa kutereka zabu izahabu ya nangaji chani zabu ya neu nisa nyo izahabu ya mfite zabu ya uvubango muina nyo ya ajabu jitaka nebo ya agenda mutaka na achiba zijiru tafu na uzivu besiki numarachumu vishu nchitu wacho mwishu ulide izahabu mtigie mumurilo zabu singa agenda mumurilo ahugu uikore yenezi atogo mkose bulunji vitu wa mtufiti zahabu norecho singo vena nezabu ya ufiti kintu cyagaciro cyane ni kintu cyo mu gaso munje rero igihe mbigisha gaciro kizahabu n'urecho misera ngamba yigiriza umugaso gwa zabu kandi kabumaze imyaka 25 nta yurabona atengo maze imyaka 25 tofuna ngazabu ibintu ufite bifite kibazo ibintu byo nabyo inabiriko obuzibu biragusaba ngo ugiriza habu urugo cyeta gisobere ne zabu ewo nagiye kuri Google Nagenze ku Google hanyuma njya gushaka gaciro kizahabu norecho ninonyereza ku mugaso gwa zabu igihe narebaga gaciro kizahabu uyu munsi bwana badenga nonyereza ku mugaso gwa zabu rwa rero ku update banyeretse yuko ikiro kimwe kizahabu ku update banda zenti kire mu ya zabu kigura amadorari 75,000 kigura ekire mu egura dola 75 ehe 75,000 ni amafaranga 600 aho ngaho enti ze sente ingarukaga igihe rero nakiraga mu magande bwana badenchu se sente zino nga sente nasanze kiro kimwe kizahabu nakizudenga kiremu eya zabu nasanze kifite miliyoni 277 nakizudenga kiremu egura miliyoni 22 27 miliyoni 27 mbese amashilingi ni makeya esente ezo sente entono ikiro kimwe kizahabu kiremu eya zabu igura ayo mafaranga mbabwiye igura sente ezo zayo kandi ugarandi ntashyizeho ate wariho n'uburara bwatakaze miliyoni 200 miliyoni 200 277 mu 27 aha watanya mutuze kumvikana mu mibare enjagara tukizure fena tutambulewa mu miwendo imibare ni kintu gikomeye imiwendo kintu si cyangu mugomba kwitona cyane mugiye mukora imibare musani dokufa yinyonga mukora ibyo imiwende kandi agira ngo mushire mu mibare ate enjagara muteke mu kubarira nimba maze imyaka 25 bobango maze imyaka 25 ngo ukora uhinga umwanyi ngo lime mwanyi uhinga rumonde ngo lima rumonde aha uhinga kasori ngo lima kasori ukabutari igeze uguri Nobela hatogulanga yo wadekire mwe ya zabu ndagira ngo ngusabe cyane mu iterane yakala kusabe mukunganiro lino uwo mudivaniste w'igitangaza obere omwadivent oweche umyo utunge byiruzi kiro kimwe kiza hano wachiri obere yo nekire mwe ya zabu no sanga ibintu ukora bono zulange bintu byo nabyo ugasanga utari geze ugira niza habi kiro kimwe no kirabanga toberanga ko badene zabu kiremu ya zabu ndaguhenda henda ngwega irira ushaka zahabu ononye zabu ibindi bintu byose ushiramo imbaraga ibizebera nabyo nabyo teka mu amani ibyo bizahomba ibyo bijya kufirwa ndaje mbabwire neza yagaranchi babulire bulunji ushaka uburyo ugiriza zahabu oberemu nengeri yo najyo bera nuyibona bonofuna zabu ukayibika umutereka iwe munzi kabuyifite noberanga umwina munjye ngo uje ufuka mushima imana uvuga mirangane we baza mukama gusa ndagusaba ikintu Naye kusaba ikintu kimu. Uzayirinda bajura. Omukumanga eri ababi. Uzayirinda bajura. Omukumanga eri ababi. Avandimwe banje. Abo Luganda. Muri Matayo gice cya 13. Mu Matayo esure ya 13. Badusomeye amagambo meza cyane.
Batusomedde ebigambo ebirungi ennyo. Ndagira ngo namwe mufungure Bibiliya. Njagala namwe mubikole Bayibuli. Hanyuma dusome ayo magambo n'ubundi badusomeye. Oluvannyuma tusome ebigambo ebyo bye batusomedde. Handitswe amagambo avuga ngo waliwo ebigambo ebigamba nti ubwami bwo mu ijuru bugeranywa n'izahabu zahishwe mu murima. Obwakabaka obw'omuggulu bufaanana n'ekyobugaga ekyakwekebwa mu nnimiro. Omuntu azigwaho. Omuntu bwe yakigwikiriza. Azitwikira. Nachibikako aragenda nagenda umunezero nesanyo erinji umutera esanyo erinji nelimuletera kuguri byaratunze byose ngabone kuguru uwo murima okutunda byonna bye yayayi nanti alyokagule ennimiro eno aya magambo ebigambo bino aratugaragariza yuko uyu muntu yari asagaciro k'izahabu bitulaga bulungi nti omuntu ono yali amanyi omuwendo gwa zaabu kandi hano yagiye akabona izahabu ate wantu we yagenda nafuna zaabu hari mu murima ekifo kino kyali mu nnimiro igerera yageze mu murima bwe yatuuka mu nnimiro yakubisa isuka ye yateme enkumbi esooka igerera okukubita isuka abona izahabu bwamala okuteme enkumbi n'alaba zaabu ikintu yakoze ni kimwe ekintu kye yakola kyali kimwe yarihuse yadduka zambia agurisha ibintu byose yari afite n'atunda byonna bye yali ayina mbega kuntu yagize umugisha yabaye engeri gye yafunamu omukisa yafunguye umurima we yatandika ennimiro ye igihe yabonaga umurimo ufunguye yarabanga ennimiro nzigure ikintu cya mbere yabonye ni izahabu ekintu ekisooka kye yasooka okulaba yali zaabu ariko izahabu namaze kuyibona naye bwamala okulaba ono zaabu yaragiye agurisha ibintu byose yagenda n'atunda byonna bye yali ayina ibintu arabigurisha ibintu byonna n'abitunda mbega kuntu dukeneye kubona uyu murima ndaba bwe tusaanidde okubeera n'ennimiro uyu murima ukadutera kushaka ngo tuwugure ennimiro eno netuletera okwagala okugigura ikawa zawe ukazigurisha emmwanyi zo n'ozitunda ukagurisha ibishyimbo ufite n'otunda kasooli yenna gw'olina ukagurisha ibintu byose ufite mu murima wawe n'otunda byonna by'olina mu nnimiro ukajya kugura uyu murima n'ogenda ogule ennimiro eno kubera ko uyu murima kubanga ennimiro eno wari ufite izahabu mwarimu zaabu yari azi ikintu ari kugura yari amanye ekintu kyagula bavandimwe abooluganda umwumvisha wagira ngo ni umusazi singa omuwuliro oyinza okulowooza nti mulalu icyo nicyo kintu yagiye kugura ekintu kyekyo kyokka kye yagenda n'agula byose arabyihorera ebintu ebirala byonna n'abireka avuga ati nabonye umurima we n'agamba ati nalabye ennimiro eyeewuunyisa nabonye umurima w'agaciro nalabye ennimiro ey'omuwendo ibindi bintu byose abishyira ku ruhande ebintu ebirala byonna n'abiteeka ku mabbali mbega igihe abantu batanga mu mirima yabo laba abantu ekiseera kyonna kye bamala ng'abali mu nnimiro zaabwe mbega imbaraga bamarira mu mirima yabo amaanyi ge bamala nga bali mu nnimiro zaabwe ariko igihe uyu muntu yatukubitaga amaso izahabu naye omuntu ono bw'amala okulaba zaabu ibintu byose yavuze ati mbonye ibintu by'agaciro obintu ebirala byonna yabyeresa n'agamba nzudde ekintu eky'omuwendo ibindi bintu byose arabigurisha ebintu ebirala byonna n'abitunda ubundi imbaraga ze zose bw'amala olwe amaanyi ge gonna agashyira kuri uyu murima amaanyi gonna n'agasa ku nnimiro bibiri tugaragariza yuko uyu murima bayibuli etugamba nti ennimiro eno ari ijambo ry'imana ekigambo kya katonda ijambo ry'imana rihishemo izahabu ekigambo kya katonda mulimu zaabu igihe yafunguraga uyu murima we bwe yamala okugurawo ennimiro eno yabonye harimo ikintu kigiranywa n'izahabu yaraba ekintu ekigeraageranyizibwa ne zaabu umunezero umutera kugurisha ibyo yari afite byose esanyu nerimuletera okutunda byonna bye yali ayina umwanya w'umwanyi wamuteshaga kubura umwanya w'ijambo ry'imana ekiseera ky'emmwanyi ekyali kimuletera okubulwa obudde bwa katonda bavandi najya mbabwire ngo hano abantu bava mu murima kuva mu gitondo abaluganda njagala mbategeeze nti abantu wano babeera mu nnimiro kuva ku makya bakageza saa tatu z'ijoro ne batuuka essaawa ssatu ez'ekiro imbaraga zabashizemo amaanyi gabaweddemu omwanya w'uyu murima ntawo bafite obudde obw'ennimiro eno nga tebabuyina mbese ibintu bitangaje ebintu bino tebyewuunyisa uyu muntu we omuntu ono ye ibyo yitegerezaga umurima bwamara okulaba ennimiro akawusangamo izahabu yazuula nga mulimu zaabu yahise agurisha ibintu byose yatunda byonna bye yali ayina kugira ngo agure izahabu alyoke agule ono zaabu yarayitegereje uyu murima yetegereza ennimiro eno aravuga ati mbonye ahantu hari ibintu by'agaciro n'agamba laba ekifo ekirimu ebintu eby'omuwendo mbonye ahantu hatangaje n'agamba ndabye ewantu ewewuunyisa mbonye ahantu ahishe izahabu ndabye ewantu ewakwekeddwa zaabu igihe kyose nakora emyaka 25 ekiseera kyonna kye mmaze nga nkola emyaka 25 nta kintu nigeze mbona
kizima zirabanga yo kintu ekiramu umuntu wahinze imyaka 25 umuntu bwabanga yarime imyaka 25 nasho no kugicwa kimwe kiza no beranga toberanga yo wadekire mwe ya zabu byibuza giriza miliyoni 277 wachiri nti ofunezi no miliyoni 12,237 reka mabwire abavandimwe bagurira abo ruganda nimwe mukama fungu uyu murima mwe munabanga mumazo kugura we nimiro uyu murima mukawufungu nimiro no ne mugigurawo muzabona izahabu munafuna zabu nago muzabona ikiro kimwe je mujye funa kiremu muzabona umugisha mujya kufuna umukisha impamvu mutabonye umugisha ntabwo rashite mufunaga mukisha nago mwamenye ahantu hari umugisha je munaba kuzura mukifo ewari umukisha guno abantu baracuruza abantu batunda merutse guhamagara umuntu wari wowe nasembo kukubira umuntu barandikiranye ndamubazaherereye twakola oku namuwandikira namubuza wajali uri hehe nti oli ruddawa arambira tubundi kuva mu Rwanda ni modoka iva mu Rwanda nangamba nti kati ndi mukuva Rwanda ndi mu modoka mva Rwanda ati mfite urugendo rujya muri Kenya kakati ndi mukugenda Kenya ati kandi nimva Kenya atewe nave Kenya ngira ngo ari buhagere ari mu gitondo subira nti yari wakutuka yo kumacha ati umunsi wose nukurangura nti olunako lolo nalwa ati kandi mara kurangura nti wena maro kusubura zaitanuririye nijoro ya kutambula chiro ati rero ntago nzabona umwanya wo kuba twabonana ngo tuvugane n'urwece tutujyafuna kasera ka kuogera bica tirenze atankomereza subira mu Rwanda n'urwece ntinjya kucyuka atenzire yerwa nabaza urwo rugenda giye gukora nasoka nentebereza mukuru ndeba kuna tazaryama nenda bengeri gyatagenda kwera kandi ibintu ari gushaka atenge ibintu byo nabyano ya mumenye umutima ibintu byo nabyamu menye umutima ya mushe gusinzira ya remeso kwebaka imbaraga zamushizemo amanyigo naga gwamu ndabyitegereza nembitunurira sanga ni ibintu azabona ntakiri bizamumarira n'enkizura ngabye ibintu byagenda okufuna naye atenga sibya bibaza mu mafaranga sanga amafaranga abantu bajya barwara bakapfuba kanayasiga bwe malo okukira banenda banga center abantu bafane bazirekaho bavandimwe banje abo Uganda amashiringi esente ndajya mbabwire ngo yagaramba burirenze afite agaciro gaki gayina omugaso mutono ndajya mbabwire ngo umwanyi yagaramba burirenze mwa ufite agaciro gake emwanyi zina omuwendo ubu dufite abantu bari kwa muganga amasaha tuvugana kati tuina abantu abari marwaliro esawa zino aya amafaranga atashobora kugikina bamarira ngesente tezisobora kubagasa oya aya reba akavuga tubundi ibintu byanduhirizaga iki ngazi tunurira nagamba ye bine bintu bya mira yasubize inyuma ubwenge bamara okuza amagezi ge nacho agasanga ntigeza na ruhuka nakizura ngatawu muranga ntigeza na yaryabuzo mwanya ngatafunanga nakade kulya sente ze kubanga taba nabudde ariko reka mbabwire bavandimwe reka mbabwire abo Ruganda nure mukufungisha igitabo kitwa Bibiliya singa onabo bikudde kitabo kine kitwa Bibiliya ukakibonera umwanya nofuna obudde bwe kitabo kine ibintu rukanga ukabigabanya ibintu byonna byogoba nobireka ibintu bigufata amasaha ukabigabanya ibintu byonna ebikutwalira obudde nobireka ukagira umwanya w'ijambo ry'Imana nobera nobudde bwe kigambo kya Katonda icyambere ekisoka uzabona mizahabu ojya kufuna muzahabu ntaguzabona mizahabu kiyo kimwe ojya kufuna mukiremwe ya zahabu uzabona migiciro gikomeye ojya kufuna mu muwendo gwewunyisa kandi uzabugiza umugisha atojya kuba oyino umukisa reka dusome isomo ryiza hano reka tusome ekyawandikiwe kirungi wano mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana mu baruwa esoka eya Yokana igice cya kane esura eyo kuna tugiye gusoma duhere ku murongo wa 7 tugenda kutandikana nesura eyo norunyoro musangu kuko tugiye gushaka iki kintu kitwiza hafu kuko tayikeneye cyane kubanga tugenda kunonya mu kintu ekintu ekitwa zabo kubanga tukiyetaga nyo kandi giye tutazayibona atenga tetuna bakumufuna ndagiramba bwira ko ibindi bintu byose tuzaba nta gaciro bifite yagaramba buri ente ibintu byo nabyo tunaba nabyo ngatabina mugasi ariko mwumva aya magambo nemurire ibigambo bino haranditswe ngo wawandi kibwati wakarindwi musura eyo kuna olunyoro musanvu bakundwa abagalwa dukundane kukurukundo urukundo ruva kumana twagaranenga kubanga okwagara kuveri Katonda umuntu wese ukunda yabyawe n'Imana kandi azimana era buri aina okwagara mwana wa Katonda era manyi Katonda udakunda ntazimana kuko Imana ari urukundo naye ataina kwagara tamanyi Katonda kubanga Katonda kwagara iki nico cyerekana urukundo rw'Imana muri twe Katonda yatulaga okwagara kwe nuko Imana yatumye umwana wayo
w'ikinege mu isi kugira ngo tubone uko tubeshwaho nawe. Bwe yatuma mu nsi omwana we omuyeka bwati tulyoke tube abalamu ku bwoyo. Murongo wa 10. Olunyolwe 10. Muri kini mu rukundo ruri. Mukino mwe tutegerera ddala okwagala kwe nyini. Suko twebwe twakunze Imana. Kubanga teyakikola lwa kubanti fetwa twali twagala Katonda. Ahubwo nuko Imana ariyo yadukunze igatuma umwana wayo kubimpongano y'ibyaha byacu. Yeye yenyini yatwagara nawayo mwana we ngo mutango lw'ebibi byaffe. Muri iki ni mu rukundo ruri. Mu kino mwe muri okwagara. Suko twebwe twakunze Imana. Sura kubanti fetwa yagara nyo Katonda. Ahubwo nuko Imana yadukunze ikaduha umwana wayo. Yatwagara nyo natuwo mwana we. Iki Imana yaduha umwana wayo. Mutera Katonda we yatuwera umwana we. Yarije kugira ngo tuvaneho kononekara yaza tujie kwa kono neka okwale tebwe chivi ichi mana ya dukunze norecho Katonde ya tuagala iti umwana wayo kujira mga dukure icha hachose ya tuwa umwana we atujie kwa ulichivicho na kujanga dushoweza kujurukuno guimana atuweze sokubela no kuagala kwa Katonda urukuno guimana kuagala kwa Katonda niko rujina mwaniza unekutipo wajira kubela agira njizibwa nono zabu gwemba demba bulila nura mkujizu rukuno guimana mbona ino kuagala kwa Katonda uzabu jizi izahabu yakuba oinono zabu umuntu wese ufite binatunze kwisi umuntu yenayi ne bintu byayina kunse kuno kimwe kimwe azaba kurusha ajya kuba tayina kintu wade chimu cha kusinga nashaka azaba rumukire wa mbere kwisi tudakunye nebwana bangaye mugaga asoka kunse gwe tuulira ko nashaka azaba rumuntu ufite amafaranga gwo heju nebwana bangaye muntu ayina sente ziri kudale lyawo uzaje urukundo rw'Imana oberanga nokwagara kwa Katonda Imana yatumye umwana wayo Katonda yatuma umwana we kugiranga bari mwisi bacu urukundo rw'Imana yagari munsi bonna babere no kwanga ndagiranga mwumve urukundo rw'Imana yagari muri kwagara kuno kwa Katonda mugambo ngiye kwasomera mu byanditswe byera ngiye ngende kubasomera mu byawandika mura mukuru wonye bona bango okufunya okwagara ku uzishime begutera umunezero uzayo kanga nyo esanyo neri kujula uzabonye ikintu kingenzi ujya kuba ufunya ikintu cyo mugaso reka dusome iri somo reka dusome echa wandika bwa kirara uko nifuza ko turyumva neza kubanga nego mbanze tukibulira tugiye gusoma tugenda kusoma mu gitabo cy'ambere Paulo yandikiye abakorinto mu kitabo ekisoka Paulo kye yawandika eri abakorinso reka tubumbure mu gice cya 13 reka tubikure mu sura ya 13 dusome amagambo hari tuyazirikane cyane dusome ibigambo biriwo era tubifeko nyo tugiye gusoma byere ku murongo wa mbere tugenda kutandika n'olunyiro rusoka haranditswe ngo bakorinso ekisoka esura ya 13 murongo wa mbere ravuga ngo olunyiro rusoka rugamba nti nubwo navuga indimi z'abantu singanjogere indimi z'abantu niza bamalayika neza bamalayika ariko singira urukundo ngasirina kwagara mba mindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga mbande ekide kirekana obange ekitase ekisala bavandimwe kikiri mu cyumba rero cyane kintu kino mushuhurire nyo bibi yatubwiye ngo Bible tugambye nubwo navuga indimi nebwe mbanga njogere nini ngamenye icyongereza ngamanyo luzungu ngamenye igifaransa ngamanyo lufaransa ngamenye indimi zo mwisi ngamanyi enimi zo nezo munsi nemberanga ndi mugezi nyo ndetse kugeza ubwo bavuga yuko nashaka kuvuga nka malayika nekivanga kigere ageranyizwa ati nsoro kwogera nga malayika ndagira mbabwire baratubwiye ngo yagaramba burire batugambye nti naba mindutse icyuma kivuga cyangwa ijwi rirenga mbera mvusenga ekide ekireka na oba edobozi eri wawala baumeze nkizi bafu oberange emizindalo gino zikiri machumva ekintu kino mukibulira bulungi bafu giye kuvuga omuzindalo kugenda kwogera buli kutero tuterekara tu mu nzu bwe tuna amara tugusi tule tuguzeyo mu nju tugata kazika ugiza gate tugame tyo mugaso gwa gogwe kararangiye tyo mugaso gwe de abantu bavuga indimi abantu abogere ni abantu abahanga abantu abagezi abantu bafite cyubahiro abantu abebiti na rukundo bafite gate bayina kwaga ibintu bafite byose ibintu byo ntabye bayina temuri na kintu bafite te bayina kintu cyo na bameze ngizi bafu bayinde mizindalo gino nako ako ntabwo ndi kubatuka sire mu kubavuma oya bibili yavuze ngo bayule tugambye uramutushoma yakuvuga ndimi nyinshi ngo obango solo kogere ndimi nga nyinji ngo ari kukabuzi kintu kimwe naye no beranga toina kintu kimwe kitwa urukundo ekiti bwo kwagara izahabu oyo yezabu
ngo abumeze nk'icyuma kirenga oberanga ekide ekiwawala abumeze nk'izi bafure oberanga emizindalo gine giri wano ubundi bakagenda bakazishyirara mu nzu bagima lokogera ne bagizayo mu nju ubundi bagafunga awo ne bagijyako mu marawazi kaburarangiye omugaso gwazo ne guberanga guwedde murongo wa kabiri olinyolo okubiri kandi nubwo nagirima no guhanura ne wemba ne kirabe ekyo kogera ebyo bunabi ntamenye bishwa byose nubwenge bwose netegere ebyama byonna era ne manye ebintu byonna kandi nubwo nagira kwizera kose era ne wemba no kukiriza okunji ngabasha gukura hibisozi ne kunsobozesa okusigu okulula ensozi ariko sinyi urukundo nera sina kwagara na chomba mbasirina kintu nibushobye no guhanura ne wabango sobolo okwogera ebyo bunabbi ara abantu benshi bavuga ko bahanura wali abantu abogera anti banabbi ati muna tuguhanurire naga matijango tukulagule tukugira ibintu bizaba tukugurire ebintu ebigendo Wewe ndiye wamfite ubwenge bwo guhanura. Nagamba ati nze nsobola oku nzikubwiriza. Manyo kubulira. Nzikuririmba cyane. Manyo kubuli okuyimba nyo. Kabura umuhanga wo kubikora. Nawe berango ari mugezi nyo mu gukora ibintu ebi. Ariko igiye nta urukundo ufite. Yewe banga toyina kwagara. Igiye nta zahabu ufite. Museranga toyina zahabu. Bavuze ngo nta kintu uri cyo. Bagambe ati toyina kintu cyo na. Nuko wabona ino tafari dufite aha. Yewe banga olaba ino Tafari na chinu chiki Bolabe bloke na taina chitu chona chigirimu Abantu bahanura bihangana Abantu bonna abagamba ati banabibegendereza Abantu babwiriza bihangana Abantu bonna ababulira mwegendereza Abantu baririmba bihangana Abantu mwenna abayimba mwegendereza Abayobozi muri hano mwihangana Abakulembeze mwenna abali wano mwegendereza Ni murukundo ntarwo ufite Kubanga toina kwagala Iratubwiye ngo nta chinu chiki Bible tugambye ati toina chitu chona Ndeje umbagira ngo ntago ndi kubatuka Njagala mbabu Ntesele mukubavuma ndikwabwi ibintu biruko ndimukubavulira ibintu ebyabo bibiravuze ngo nubwo bahamye ntinego bango sobola okogera ibyo bunabbi ugahanura ndetse ibintu bikabaho noyogera ibyo bunabba atene bitukirira ugashobora kuba wakiza umuntu yari umurwayi sobola okubonya umuntu abadde umurwayi oya banzu suzume ngo soko nonyereze nti ufite urukundo oyino kwagala urukundo warufite oyino kwagala urubuyobozi urukundo warufite oli mukulembeze nayo ino kwagala waje muri amatano urukundo warufite waze mukunganiro ino nayo ino kwagala nusanga ntaru bono kizulanga toyina kwagala reka mbabwire kambabulire nushakuhanure boyagala okole ebyo ebyo bunabbi nushaka wimuri misozi bona yagala okyuse ensozi ndagira nkubwire ngo hari ikintu keneye yagala nkubwire nti waliwe ikintu kimu kyo nababwiye ngo agaciro kiza nabagambye nti omuwendo gwa zaabu agaciro kiza omuwendo gwa zaabu nura mukubonyiza ha bona banga ofunye zaabu ono nusha kuzabona ikiro kimu boyagala wakiribera yo nekiremu kuko twanarebye dusanga abantu bari hano nta numwe ufite ikiro kimu kubanga twakizude nti abantu mwe nabari wano cyamwina wadekiye mwe ya zaabu ntagari mwe mwenyine simwe mweka abana tunze yoni magara y'imirongo 7 muri iki gihugu wababara abantu abali mu gwanga bulinonga bayina miliyoni 2 mu musango abo abantu babale ndayambugira ngo umuntu yababara nkugambye nti abantu abo sobola okubabala kandi kintu gitangara naye kintu ekyewunyisa abantu bava mu gitondo abantu bakerencha kumacha bakageza saa 3 z'ijoro abantu usasa wa 7 z'ijoro batebana bakuhumura ibintu bashaka kandi ibintu byo nabye banonya nta gaciro bifite ngabyo natabina mugaso byibuze atari n'ikiro cyiza hawa wadekiremu eyaza umunagakora imyaka 20 umuntu nomala miaka 25 ikiro kimwe gusa nenga toyinayo wadekiremu ngumvutavunikira ubusa owuriranga gwetomenyekera bwere nahitamo nze wachiri nsalawo kwicara imbere ya bibiliya nentula maso ga bible abone ikiro kimwe kiza nefuna yo kiremu yazabo mvuga ni nica imbere ya bibiliya ningamba nti natula maso ga bible ariko nabonye ikintu kimwe nenakule ikintu kimu echa Echa zaabu Bekamba giru rugero Kamba weyeo e olugero Sadura kameshake na obidinego Esadura chimisa chinabdunego Biche imbere bibiria Batu ula maso ga zaabu Biche imbere jandi tukwe bjera Batu ula maso gebya wandikewe Baso miteja korimwe gusa Nebaso mayo eteka limu lioka Iteja korimwe Eteka limu Nago baso mye meshe Nebaso
tebasoma amateka manji rimwe rivuga gusa ngo eteka rimwe rigamba nti nuga fukamira bishushanye titosinza ngabifananye bararisoma bararyiga ne basome eteka ryo ne bariga bulungi baryumva neza ne bari ulira bulungi bagira imbere umwami ukomeye ne batoka maso bwa kabako wa manji arababwira ati rimwamuka mutaramije nabagamba ati singa temusinza oya nimuramuka mutuwe ngo muramye singa temuvuna mira bifananye bino ndabajugunya mu muriro ngenda kubasura mu mumuriro burya hari abantu babakomeye bavandi wali wabantu ababeranga ba muwendo munja aboluganda ariko nanone imana yacu yakomeye cyane naye katonda wapeye wa manyi nyo uyibonuza ubonye bono umufuna ujya kubora byo mutsi barenyegeza itanura bararyenyegeza umuriro guno ne bagongera mu amanyi ariko bari bafite ikintu bitiza ha ne bo bari bayine ikintu ekitibwa za bari bibitse hiza ha bari betereka muzabu izawishira mu muriro kugira ngo ishe zabu bomuteka mu muriro mu kifo kujya ahubwo ikaba nziza cyane atoyo zabu afuka wa mu babashigasonyo babashira mu itanura ry'umuriro ne babasa mu muriro abasomye bira barahiye abasoma bible abantu abo barahiye bajya abantu abo barahiye abantu abo tebajja ntago bashobora gushya tebasobora kujya bari bafite ibintu bashatse bari bayine ibintu byabanonye bari bafite ibintu byagaciro bari bayine ibintu byo muwendo cyashoboraga kwangizwa n'ikintu cyane ebyari tebisobora kuononekerwa kintu cyo ariko reka mbabwire ibintu abantu bashira himbara naye kambaburire ibintu abantu bibateka mu amanyi wakubwira umuntu uri kwigwi muri imisa giye nko kurangiza singa ngeza ko kubabulira omuntu ngali mu kumisomo nganate ro kumaliriza ubu ntahumeka kati yesa wazino tali mukusa ariko mu misi yashize naye munake zise numvishije umuntu wapfuye nta mister tishiza graduatings unwali wo omuntu omugwe naulira yafanga yali yakamala enako satunga yakamala okujaguza emisomo je natekeje ndavuga nariko uyu muntu kuko n'imyaka yose naloza nengama nti emyaka ejojona nokuhangayika kose nokubanga abadde yerali kiride nnyo kandi kintu gitangaje ade kintu eche unyisa iyo diploma fiti oyo diploma gwaina na wundi mulishwa kugira umuma tewali muntu mulala gweyinza kugasa dege ibintu byo mwisi dabe ebintu ebyo munsi dege ibintu byo mwisi dabe ebintu ebyo munsi ndabifuriza kubigira mbagalizo okubera nabyo ari kuzabanza ucungurebe byibuza kufitiza hapo nayo sokanga kwegendereza no abobo inaza nusanga ntanje bonozuranga to inaza uzicara imbere iki gitabo otulanga maso geshi tabo kino usaba imana kuguhiza hapo osabe katonda kuweza abu kani wicara imbere iki gitabo kayibona uzura mu maso geshi tabo kino no kunaza abu uzashimira imana webazanganyo katonda turacyari muri somo ryacu tucyari kucya wandikirwa kirye cha tugeze ku murongo wa gatatu tutuse ku runyiriri olokusatu mwumve amagambo murire ibigambo bino katusomee uyu murongo wa gatatu katusomee ebi olunyiriri no lokusatu abakorinto ba mbere gice cya 13 ngiye gusoma uyu murongo wa gatatu negwe empayo ebyange byonna yengo ngaburire abakene okuyamba abavu ndetse nkitanga ubwange ngo ntwikwe era negwe empayo omubiri gwange nenewana ariko singi urukundo nga siba na kuagala nacho byamarira siba akoche kigasibwa wafashije kurya byawe wafunye ebyo kuryabyo urangije ubigabura abakene bomara nobi wa abavu ndetse na urangije uritanga atera bomara nawe ne wewayo ariko abantu bamaze ibyumwe bibiri hano babwiriza ntibitanzera naye abantu abamaze a week 7 bano nga babulira tebewayo ntago bitanze tebewayo abantu abo hari tanze cyane abantu abo bewayo ariko biratubwiye ngo ne bible tugambye nubwo nafata abakene bose bo kuri umusozi singa mfuna abavu bonna abo ku rusozi runo mwabagaburira nemba we byo kurya ariko nandi ubwanye nka nitanga bwemara nange era ne newayo biratubwiye ngo bible tugambye nti ntacyo byamara ebintu ebyo tebigasa ntakintu byamara ebintu ebyo tebigasa warakwabuze cyacyo kitwuru ubanga toyina kintu kitwa umurongo wa kane olinyoro kuna turacyagenda imbere tuchagenda mmaso urukundo urihangana okwagala kugumikiriza rukagira neza era kwakisa urukundo nirugirishari okwagala tekuina bujja urukundo nirwirabira era tekwenyumikiriza nirwihimbaza wadowe okwekulu ntaza
umva urukundo rero uriro kwagara kuno urukundo marwumvishije kwagara mukuride uruko ntago rwihimbaza kwagara tekwegurumiza urukundo nirugirisha ri kwagara tekwina buja urukundo nirwishaki ibyarwo kwagara tekwenonyeza byako umva umuntu ugomba kubafita gaciro gakomeye uriro umuntu asani dokubanga aina icyo muwende cyamanyi umuntu akomeye cyane umuntu ono wamanyi nyo umuntu ufite urukundo umuntu ono aina ukwagara kuno icyambere uri hangana ezoka agumikiriza umugore ufite umugabo ufite umugore wihangana umusajya ngo ina mucyara wonga mugumikiriza afite imano y'agaciro ikomeye cyane aina ikintu kino icyo muwendo yagize umugisha aina ikintu icyo mugaso yafuna umukisa yagize umugisha ukomeye cyane yafuna umukisa gw'amanyi umugore abonye umugabo wihangana umukyara ngo afuna bawo nga mugumikiriza yagize umugisha owafuna ikintu icyo mugaso uzikuzanira uzikujya guhaha umanyo kugenda no yiya wamara guhaha waje wananiwe cyane bomara kugura byogura ngo okoye nyo akaza ko ati uvuye hehe nakubuza cyo vawa iki gicuku cyose ehe kiro kino kandi ubware mushakashaka kugira ngo reko mwabaho cyo kango badote tenkanya musobolo kuberaho akahagera yananiwe cyane mu rugo natu kanga akoye nyo ewaka ukahagera wasanga umuntu ihangana no usanga umuntu ataina kugumikiriza utegevuta mase ndisubizeyo oroza nogambo bakati mbizeyo niyo mpamvu impano yo kwiyimpano y'urukundo itangaje Yesu ngabaki ikirabo kinecyo kugumikiriza kirabo cyewunsa nyo urukundo rurihangana okwagara kugumikiriza kandi rukagira neza ate kukola bulunji urukundo nirugirisha ri okwagara te kuina bujya urukundo nirwirarira okwagara te kwegurumiza urukundo nirwihimbaza okwagara te kwegurumiza nirukora ibiteye isoni te kukola bintu ebyo nirushaka ibyago te kwenonyeza bintu byako niruhutiraho te kwekuruntaza nirutekereza ikibi ku bantu te kuroboza bubi ku bantu nirwishimira gukiranirwa te ku nirwishimira gucanirwa kwabandi tekunyiga mangu tekusiba kibi ku moyo nirwishimira gucanirwa kwabandi ahubwo rwishimira ukuri rubabarira byose rwizera byose rwiringira byose rwihanganira byose kugumikiriza byonna kusubira byonna era kugumira byonna mu byonna ngiyo izahabu y'agaciro gakomeye cyane oyo yezabu owo muwendo omungi ikintu cyavanye Yesu mwiju ikintu cyajya Yesu muguru akaza kamera kagikaruvari nakizo kugenda ku musaraba ikaruvari agaterwa imisumari nakirizo okukomerewa ku misumari n'imisumari kwari kugira ngo tubone uru yaya yagara fetufune okwagara kuno kwari kugira ngo dushikire Imana y'agaciro cyari cyagaranti fetufune omugaso guno ogwazabu kwari kugira ngo tubone umugisha abavandimwe cyari cya garanti fetufuno omugisa wa Uganda ndagira ngo mbifurize kugira urukundo njagara mbagarize okubera no kwagara kandi najya mbabwira kuri urukundo ate njagara mbategeze cyo kwagara kuno mu byahishu gice gatatu murongo wa 18 mukobi kuri resura 13 runyoro 8 handitse amagambo nifuza ko kwigiza mu bigamba bieneta aga tukomekereze nabyo handitse amagambo nifuza yuko dusoma waliwe bigambo byenjagara tusome kubera yuko dukeneye kubitegera amatwi cyane kubanga tweta aga nyo okubiwuririza kubera ko tukeneye cyane kumenya ahantu ingenzi kubanga tweta aga nyo okumanye watu wanewe omugaso kwavana iyizahabu y'agaciro gakomeye cyane tusohora okuzula omuwendo guno gwazabu omukubwa ijambo ry'Imana riratubwira ngo ekigambo cya Katonda kitugamba nti ungureho izahabu yatunganijwe mu ruganda ndi ongureko zabo yatekebwa tekebwa ndagira ngo mbabwire yuko yagara mbabulire nti Yesu wenyine ufite izahabu Yesu yekaya ina zabo kandi yo zabo yashize mu ijambo rye ate zabo no yamuteka mu kigambo cye kugira ngo abantu bafungurire ijambo cya abantu singaba nabikura ekigambo cye mitima yabo bifuza ngo Imana ibahe umugisha mu mitima yawe ngabegomba bafuna umugisha bazabashe kubona uyu mugisha basobola kufuna umugisha guno niyo mpamvu Yesu atanga inama Yesu ngabaki Yesu awayo amagezi akavuga ati ungure izabo atarije mu ruganda nagamba ongule kwa zabu weyateke wateke wa kujirangu umutunzi olioko vero mugaga kujirangu umunu fite ibintu by'agaciro obero mtu wa inevi ntu ebyo muwendo kani Yesu jiamu angungule za tuje muruganda ata Yesu weya inga yogira nti ongule kwa zabu no muwendo nabu ya vivuze umunu wijendera te ya yogira ngo umutu wa mutambuze ahunga rafuga ngo wabula agamba nti dore magaze kurujiru kumutima wa tira vanyimi lide kurujiru kumutima go ndako
komanga ni wamuka wumva ijwi ryanjye niba no muri redozi rya ugakinga no urawo nzaguha yaza hamwe ndi kuwaza boli iza biri muri Yesu wenyine zabona ari mu Yesu yeka niwe wenyine umubonye yeye kasinga gomufuna bibira tubwira ngo bible tugamba ati abakiranutsi ndi abatukirivu bazahererwa umugisha wabo hano mwisi bari werewa umukisa gwawe kunse kono abakiranutsi bazaraguye isi abatukirivu bari funa oy enseno kandi sivyo gusaba zabona nijuru atese cyo cyokane bari funa negulu Yesu aravuga ngo Yesu agamba magaze kurugirwa umutima wawe nimeje kurugirwa umutima wawe nakomanga ngona ngo ninjire ninyingire ngo ibintu by'ubutungu we bintu ebyo bugaga ngo ibintu tigeze ubona we bintu byotarabanga ko ngo ibintu abantu bamaze imyaka n'imyaka bakora batigeze we bintu abantu byabamaze imyaka n'imyaka bakora nenga tebabifuna zandimwe wanje kura ya mama wari uganda kusa wazino ndagusabira kugira ngo ushake ibintu by'agaciro gakomeye gusaba anti ofuna ibintu bino ebyo muwendo omunji ubishakire umwanya obifunire ekisera ubishakire igihe obifunire ekisera ubone iki kintu kingenze ofuna kintu ekintu ekyo muwendo kitazigera gisoza ekitali gwawo ikintu kitazigera gisoza ekintu ekitali gwawo ikintu abantu bazagira mwisi ekintu abantu kyebali funa munsi nisi kikabijya gaciro nekiberanga kya muwendo munsi kandi mwijwe kikabijya gaciro Atenga ne muguru cha mwendo. Kwa yuko igisi zasoza. Kwanga misera ngensi ekomeye. Uyu muntu wabonye izahabu. Umuntu one yafuna zabu. Naga zaguma ha. Umuntu no tali bera. Ahuga zaje mwijuru. Wabura ligenda mu. Kandi nyuma kujya mwijuru. Atoruva nyuma ngatuse. Abana b'Imana bazagaruka hano kwisi bibi. Abana bakatonda bajya kudda ku nsiko no. Ensene fuke eyawe. Kubera yuko bari bafite ikintu kidashobora kwangirika. Kwanga bari bayine ikintu kitasobora konone. Ibindi bintu byose bizangi Ebisi beberabe nabi akono ni ari kizabu nizangi neza bono tajia kono ni isi zasozwa no gushya ensene jya kukomekerezwa no mulirongenja umuruza atwikisi omuliro gujya ko kyense ari kumuntu washikiriza hano ayo muntu yafuna zabu uwo muntu nta kintu zabu omuliro guno teguri mukola kanzu kwa umuntu ufite izahabu umuntu ayina zabu afite ubutunzi ayine cyo bugaga hana ararika abantu bose atera ko ora abantu mwena kugira ngo mwakiriza aho ze zabon umuntu yifite umuntu yenamu ina Yesu namubona zamuhamagara Yesu wali mulaba ali muyita kambabwira izabira komeye kambabulire zabono wa muwendo ino zahabira komeye cyane zabono wa muwendo munji ndabifuriza kugiriza ha mbaga rizo kubera ne zabono kandi ahantu zayibona ntabwo ari kure yawe ate watu wono ofuna zabono si watu wala Yesu ageze ubwavuga ati mwana wanje Yesu yeye agamba ati mwana wanje magaze kurugira umutima wawe yimirinde kurugira umutima go ngo ngwi ibintu bya Ndiyo kuwe bintu ebyo omugaso. Ibi nabantu omwisi badafite. Ebintu abantu abo kunsi bye batayina. Mba umubonye. Singo mulaba. Nuwa mukubonye Yesu. Singo nabo labye Yesu. Niwe rukundo. Ye kwagala. Niwe zahabu. Era yezabu. Nura mukumutunzi. Singo no mulaba. Ikambe murwa bizagenda neza. Ekisoke ebintu bye nabi jatambula bulungi. Urukundo rwishimira iby'abandi. Okwagala kusanyukira ebintu byabalala. Urukundo rubabarira iby'abantu n'abantu. Okwagala kusonyiwa abantu no mwisa ha uzarumuntu wagaciro ne munsi muno ojja kubanga oli muntu wa muwendo ndasaba imana y'amahoro nsaba katonda owe mirembe ngibashoboze kubona izahabu y'agaciro abasoboze kufuna zabono ni muramuka mwishikiye muzambonye umugisha bamuna afuna zabu mujya kuba mufunye ikintu cyo muwendo abantu mwisi badafite abantu abo kunsi ce batayina ndasoza mbifuriza kugira umugisha w'imana ekomekereza ngambaga izo kubera no mwisa gwa katonda ndabasaba ngo mushaka umwanya w'iki gitabo mbasaba anti mufune oyisere cyo kitabo cyiza ndi nimukibona atewe munabanga mufunye mushake mo paka mubonye zahabu bwe munafuna kitabo kino munonyereze paka nga muzudde muza yuko nabonye kitabo abana na nyira cyo umuntu gwamaye kulaba kitabo kino araba ne nyine cyo ye Yesu kandi abonye zahabu yagaciro ato umuntu ona bamazo kufuna zabo no wo muwendo ndabifuriza mbagariza mwena kugira iyo zahabu okubera ne zabo uyu izina rya Yesu muri nya rya Yesu Amina. Bese bavandimwe. Abo Luganda. Ntaravahana. Ngasina bakuvawa. Ni bande bavuga bati. Bameka abagamba nti. Twarakoze. Twakora nyo. Imyaka n'imyaka irahita dukora. Imyaka mingi gisenga tukora. Nyamara koko ntago turageje ibyo gacyo kingana. Na yate kituvu tetunaba kufuna kintu cha muwendo ngecho. Nyamara twarakoze. Na yate inga twakora. Ariko ntago twawe ikintu cy'agaciro. Nete tufuna ngawe kintu cha muwendo. Bese ara navuga bati turifuza ikintu cy'agaciro. Wali wabantu abagamba nti twetaga ye kintu cyo muwendo nagishaka
Nti tuchaga ekintu ekyo Katonda abawenye omukisa. Imani bahumugisha cyane. Katonda abawenye omukisa ddala. Ninde se wavuga ati? Atani agamba nti. Kuraya manwa. Ndi mutuntu lino. Nange ndasenge sengesho. Nange nsabe sala. Isengesho. Esala. Umva urukundo ndugira. Okwagala kuno nange mbere nako. Yiza habibi yanjye. Zabona berenga wange. Nange nyitunge. Nange mbere naye. Umva mwise hano mbe ndi umuntu wagaciro maso yima. Nange kuno mbere nga ndi muntu wa mwendo maso ga Katonda. Umuntu oyo ayimuke tusabe. Imani baho mugisha. Katonda abawenye omukisa. Imani baho mugisha. Katonda abawenye omukisa. Ndashaka rwose kandi. Ate era njagala nnyo. Nimbura umushitsura hanga. Bobanga oli mugenyi ngoli wano. Ukabura umushitsi. Ngoli mugenyi. Mugihe bari imirimbo ya 200. Mukisera nga tuyimba oluyimba namba 200. Atambuke. Ajye wano maso. Ko ngiye kubasengera. Kubanga ngenda kubasabira. Kandi ndashaka rwose mugire urwo rukundo. Ate njagala mungeri iyo namubere no kwagara kuno. Urukundo rungana n'urwateye umuntu wari ubonyiza hago. Okwagara kuno okwenkana kana ngo umuntu aina zabu. Ara amaze kuyibona. Bwamara okufuna zabu. Aragenda kugurisha ibintu byose yari afite. Nagenda natunda ibintu byo nabi yari aina. Kugira ngo yibone iyo zahabu. Ari okafune zabu oyo. Ndashaka kubasengera icyo kintu. Njagala mbasabire ikintu kino. Umuririmbyi atambuke. Omuyimbyi ngabo jeno maso. Hanyuma turimo indirimbo 200. Tuyimba oluyimba namba 200. Iyo ndirimbo itarasoza. Oluyimba luno nga terunaba kukomeka. Ndaguhendenda gutambuka. Kwegayirira nti ojye maso. Hanyuma dusangire irisengeza. Bomara tusabeko fenna. Itarasenga. Nga tetunaba kusaba. Ndasaba umuntu umva ashaka irisengesho ryo kuri aya masaha. Nsaba umuntu yenanga wetage esara musawa zino. Koberenga olimo kiriza. Kubera yuko ndabizi yuko nabizera ntabwo twabonyiza. Kubanga nkimanye bulungi nti nabakiriza tetufunanga zabo. Namara turayikeneye cyane. Ate nga tumwetaga nnyo. Nimba hari nawe natambuke. Kubanga woli nkusaba nawo je tusabe. Abaluganda abasembera mukama wenyo omukisa. Kino cyo kintu umuntu ashobora kugira akaba ari umuntu ufite ibintu by'agaciro. Kino kye kintu kyokka omuntu kyasobola okubeera nakyo ng'alina ekintu eky'omuwendo ku nsi. Yesu ngatali ibintu byose biba bifite ekibazo. Yesu ngataliwo ebintu byonna bibeerako ekizibu. Kandi ndashimira Yesu ko yatanze igitambo kye gihoraho kugira ngo ibyaha byacu bibabarirwe. Ate nebaze nnyo Yesu olw'okuwaayo saddaaka ye nti ebibi byaffe bisonyiyibwe. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Katonda wafawe bwennyo ekitiibwa. Namwe Imana ibahe umugisha cyane bwo gufata iki cyemezo. Namwe Katonda wawe nnyo omukisa olw'okufuna okusalawo kuno. Mureke twicishe. Eka tuwewombe ketu sinze Katonda wafe. Datu rimwijuru mana yacu. Kitafe ali muguru Katonda wafe. Duciye bugufi cyane imbere yawe. Tuli bakaka mu nyoma sogo. Ibintu byacu byose nta gaciro bifite. Ibintu byafe byonna tabina muwendo. Kandi ijambo ryawe tubwira ko nabyo bizavanwaho rwose byo turebesha amaso. Ate ekigambo cyo kitugamba nti ibintu byonna byetulaba n'amaso gafe birigwawo. Ariko abakwiyeguriye bakagira iyi mpano y'agatangaza mu mitima yabo bazabona ubugingo buhoraho. Naye aba abewayo erigwe bajya kufuna ekintu ekyewunyisa. Data aba bantu bahisemo kuza imbere ngo bagusabe umugisha, uba umugisha ndakwinginze. Katonda wafe abantu banna basazewo okujja masogo okufuna omukisa nkusaba obawe omukisa. Aba bantu bawe washoboze rwose kwakira iyo mpano y'agaciro. Abantu bo bano obasobozesa okufuna ekirabo kino eky'omuwendo. Abatatambutse nabo mitima babayinihira cyane, ndasenze cyane kugira ngo bakire uwo mugisha. N'aba bataze naye nga mitima gyabwe nga banakuwavu nkusaba mukama nabo obawe omukisa ogwo. Turagushimiye cyane kuri aya masaha. Tukwebaza nnyo mu saawa zino. Turagushimiye ko wakomeje kubana natwe. Tukwebaza nnyo olw'okuba ng'obadde wamu naffe. Reka ukomeze guhendahenda imitima yacu kwakira ijambo ryawe. Kiriza oyongere okubeera nga oli wamu n'emitima gyaffe olw'okwaniriza ekigambo kyo. Reka uyu munsi ukomeze kutubeera uw'omugisha cyane. Reka olunaku luno lweyongere okubeera olw'omuwendo mu bulamu bwaffe. Tubisabye Imana Data mu izina lyayo. Tubisabye Katonda Kitaffe mu linnya lya Yesu Kristo. Amen. Amina.